Kugeza ubu ibikorwa by'ubutabazi muri Turkiya na Syria biracyakomeje. Mu buryo bw'ibitangaza hari abantu bari gusangwa bakiri bazima nyuma y'iminsi myinshi bari munsi y'ibinonko n'amatongo muri iki gihugu. Ubu ngubu imibare igaragaza yuko amaze guhitanwa n'imitingito ibiri yabaye mu minsi ishize muri Turkiya na Syria bamaze kugera ku 136 byose. Ibituma uyu nguyu uza mu mitingito ikomeye cyane yahitanye abantu benshi mu mateka y'isi. Muri ibi bihe by'umubabaro ukomeye cyane n'inkuru z'inshamugongo hagiye hanumvikana inkuru z'ibitangaza. Ibaze nko kumara amasaha 183 yose munsi bishwangi by'inyubako ariko bakagusanga ukiri muzima. Ibyo ni ibintu byabaye ku mwana w'umukobwa w'imyaka 10 umaze gutabarwa mu ntara ya Karmamaras muri Turkiya. Iyi ni indi nkuru ije yongera ku zindi nkuru nyinshi zikomeye cyane. Aho ari nk'impinja ebyiri zikivuka zatabaye zikiri nzima zigakurwa munsi y'ibinonko by'inyubako nyamara ba nyina bapfuye. Ikaze kuri Jean-Tige de Official reka turebere hamwe by'umwihariko ku nkuru z'impinja zakuye munsi y'amatongo muri Turkiya n'ibinonko by'amazu. Umwe yasigaye ari imfubyi buri ariko benshi barashaka kumurera. Mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankuraho riraka n'abahanga pe. Mu bijyanye n'iterambere turirimba abahanga bemeza yuko igishoro cya mbere dufite ari ubuzima buzira umuze. Kuba tubyuka tukinanura tukajya mu kazi gushakisha amafaranga n'ubutunzi byose tubikesha kugira ubuzima bwiza. Kubera iyo mpamvu ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe ryahisemo kukwegereza ubuvuzi bukoreshejwe imiti yo mu bimera. 100% by'imiti yose ikozwe mu bimera biboneka hirya no hino bikayungururwa neza bigashyirwa mu dupaki n'amacupa byabugenewe. Bavura indwara zinyuranye zirimo umwijima, gufasha abarwaye diyabete, sinezite, kuringaniza imisemburo yanatuma abantu benshi babura urubyaro, gutakaza ubushake bw'amafunguro apeti, amara, asima, ububabare, indwara z'uruhu, ariko bakagira n'umwihariko wo gufasha abantu bashaka kuva ku biyobyabwenge. Mu gihe wizeye yuko ibimera bishobora kugukiza indwara urwaye, gana muganga muri Ever Life. Umutekerereze uko urwaye kose ubundi agufashe cyangwa se umuhamagare kuri 0780878 2730. Iyo muganga amaze kumenya uko urwaye umutashobora kugusangisha aho waba uri hose mu Rwanda cyangwa mu mahanga kubera yuko Ever Life ikorana na DHL. Ikaze muri Ever Life. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuzima. Ku munsi wo kwa gatanu itariki ya 10 y'ukwezi kwa mbere nibwo umwana ukivuka na nyina batabawe bakurwa munsi y'ibinonko by'amazu muri Turkiya. Hari hashize amasaha 90 umutingito wa mbere ubasenyeyeho inzu ku munsi wo kuwa mbere. Amashusho yo kwa gatanu yerekanaga abatabazi bakura bitonze cyane uruhinja rw'umuhungu rw'iminsi 10 rwitwa Yagiza baruvana munsi y'ibisigazwa by'inzu mu ntara ya Hataye. Ibinyamakuru byaho byatangaje ko kingi cyari gitangaza kubera yuko uyu mwana yatabawe ubwo amahirwe yo kubona abantu bagihumeka yarasigaye ari make cyane ahanini bitewe n'ubukonje bukabije bwa bwarahitanye bamwe. Hakaba kandi hari hanashize iminsi myinshi uyu mutingito ubaye ugatikisa Turkiya na Syria. Ubwo uyu mwana yatabarwaga umuntu ukora imibiri y'abantu wari warakwiyakwiye ahantu henshi mu bice byibasiwe n'umutingito. Abangaba ni abantu bagiye bahera munsi y'ibinonko, amatafari n'amabati n'ibyuma by'inyubako zisenuye hasi. Abarenga 136 nibo bahitanywe n'imitingito ibiri ikomeye cyane yatigishije amajyepfo ya Turkiya n'amajyaruguru ya Syria. Ni ku munsi wo kwa mbere w'icyumweru cyashize. Uyu mwana w'iminsi 10 witwa Yagize yafotowe yashyizwe mu kiringiti kimushyushya yihutanwa mu modoka y'imbangukira gutabara kugira ngo ajye kwa muganga. Nyina nawe yahise ashyirwa ku ngobyi yinjizwa muri iyo modoka. Umukuru w'umujyi wa Istanbul Ekrem Imamoglu wari ufite amatsiko yari muri ubwo butabazi
yatangaje kuri Twitter yuko ibingibi byabereye mu mujyi wa Samandag ahakuwe uruhinja na nyina Nekla Kamuze w'imyaka 33. Amashusho yabonwe n'ibiro ntaramakuru Reuters by'Abongereza yerekana yuko hanakuwe undi mugabo ugihumeka. Gusa ntibizwi niba hari ikintu abangabo bose bapfana. Inkuru y'uyu mwana na nyina ntabwo isanzwe. Mu buhamya bwe, Nekra Kameze, umubyeyi wagize, yavuze ko byari inzira y'umusaraba kwisanga ashyinguranywe n'umwana we w'uruhinja, bose bakiri bazima rwagati. Mu nkuru z'inshamugongo haje kumburwa n'inkuru y'Ibitangaza. Iyi ngiyi ni imwe muri izo nkuru z'Ibitangaza, nubwo bwose bitari byoroshye no kubyumva ntabwo ari ibintu wahita wumva. Ubwo Nekla Kamuze yabyaraguye umwana, ni umwana wa kabiri w'umuhungu. Hari ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa mbere, yamwise yagize, bisobanuye intwari cyangwa se brave one. Nyuma y'iminsi 10 abyaye uyu mwana, hari mu rukerera saa 10:17 ku isaha yo muri Turkiya. Nekla Kamuze yarabyutse atangira konsa umwana we. Bari bari mu rugo iwabo mu ntara ya Hataye. Nyuma y'akanya gato cyane yagiye kumva yumva ibishwangi by'inyubako. Birashwanyaguritse bitangira kwitura hasi. Nekla n'umuryango we bari basanzwe ba mu igorofa rya kabiri mu nyubako yo mu mujyi wa Samandag. Yari inyubako igezweho kandi nziza cyane. Muri inyubako Nekla yumvaga atuje cyane afite umutekano. Ntabwo yarabizi yuko muri iki gitondo umutingito wa kasha wari ugiye gutigisa bidasanzwe agaca aherereyemo. Ubundi iyo nyubako ikangirika bikomeye cyane mu mpande zose. Mu buhamya bwe aganira na BBC mu kiganiro cyihariye yaragize ati: ubwo umutingito watangiraga nashatse kubyuka nirukanka njya nk'umugabo wanjye yari ari aryamye mu kindi cyumba, ariko nawe yashakaga kuza mu cyumba twari turimo n'umwana. Umugabo we ngo yari yararanye n'undi mwana w'imfura yabo w'umuhungu. Bacyumva umutingito utangiye bahise babyuka bihuse ngo batabare. Nekla akomeza agira ati: ariko ubwo bageragezaga kuza bihuta ngo barebe uko badutabara, garde robe bahise bagwira bose, ntibashoboye kuhikura. Nekla ati: bitewe n'uko umutingito wari kabutindi, urukuta rwahise rugwa, icyumba kiratigita cyane, ubundi inyubako ihita ihengama. Ati: ubwo umutingito wari urangiye ntabwo nahise menya ko igorofa ryacu ryaguye, tukaba twageze hasi. Ati: narasakuje cyane mpamagara amazina y'umugabo wanjye n'imfura yacu, ariko ntawigeze ansubiza. Uyu mugore w'imyaka 33 ese yisanga aryamye hasi, umwana we amuryamye mu gituza akimufashe mu maboko. Garde robe yari yaguye iruhande rwabo ngo niyo yatabaye ubuzima bwabo. Ituma ibishwangi byinshi by'inyubako birimo n'amatafari n'imikungugu, ibinonko n'amasima bitabagwira. Nubwo ariko ibingibi bitabagwiriye, inzira yabo y'umusaraba yari itangiye. Bamaze iminsi 4 yose bari muri pozisiyo imwe nta guhindukira, kandi batwikiriye ibishwangi by'inyubako ibinonko bikaze n'amabeto. Ku munsi wa mbere, Nekla yambaye pinjama ari munsi y'ibyo bishwangi by'inyubako anakekeye uruhinja rw'iminsi 10. Avuga yuko nta kintu na kimwe yabashaga kubona uretse umwijima gusa. Byasabaga yuko akoresha ibindi bice bye byo kumva kugira ngo abashe kumenya ibiri kujya mbere muri ako kanya. We ngo uko yabyumvaga ntabwo yabashaga guhita amenya niba umwana we yagize akibasha guhumeka. Bitewe n'umukungugu mwinshi cyane, Nekla Kamuze ngo yabanje kunanirwa no guhumeka, umwuka wenda guhera burundu, ariko ngo yaje kugera aho arabimenyera. Ngo yumvaga ahantu yari aryamye wagira ngo munsi yaho hari ibintu bimeze nk'ibikinisho by'abana, ariko nanone adashobora kwihindukiza kugira ngo agenzure neza ibyari byo cyangwa se ngo abashe kuryama mu buryo butamuvuna. Uretse garde robe, uruhu rworohere rw'uruhinja rwe hamwe n'imyenda bari bambaye, nta kindi kintu na kimwe yumvaga uretse ibishwangi by'inyubako byari byabagwiriye binabazengurutse. Mu ntera ya kure cyane ngo yumvaga amajwi y'abantu n'ibintu runaka. Byatumye rero avuza induru cyane anakomanga kuri cya garde robe kugira ngo arebe yuko hari umuntu wabumva. Ngo aragira ati: hari umuntu uri hafi, hari umuntu ushobora kunyumva. Abonye yuko ari kuvomera mu rutete ngo afashe itafari ryari ryamugwiriye iruhande, ubundi arihondagura cyane kuri garde robe. Yatekerezaga yuko wenda aribyo byavuga cyane akagira umuntu watabara. Ngo atinyaga kuba yakubaganya ibintu byari biri hejuru ye kugira ngo hatagira ibintu bimwirundaho icyarimwe. Byaje kurangira ngo nta muntu n'umwe abonye uraho hafi. Nekla
wahise yumvisha yuko birangiye nta muntu uri buze kumutabara. Ati nagize ubwoba budasanzwe. Mu buzima bwe ari rwagati mu matongo y'inyubako zamugwiriye n'ibinonko byinshi, mu mwijima mwinshi cyane hatabona na buke. Neka yaje gutakaza ubwenge. Mu kiganiro cyihariye yagiranye na BBC ati ubupanga ibintu byinshi cyane iyo ufite uruhinja, ariko noneho by'akababaro kenshi cyane ukisanga uri munsi y'ibishwange by'inyubako ntacyo wakora. Gusa ubuzima bwe ntubwo bwari mu marembera, ngo akomeje kwishyiramo akanyabugabo ko kurinda umwana we yagiza, ndetse ngo yabashaga no kubona uko yamwonsa nubwo byari bigoye muri ako kantu yari yagotewemo n'ibishwangi, akantu atabasha no kwihindukiza. Nta mazi, nta biryo yabashaga kubona, nta kintu kimwe yashyiraga mu nda. Birumvikana inzara yendaga kumuhotora burundu ko yari amaze no kwiheba. Yageze ubwo agerageza konka amashereka ye, ariko nabyo ngo biranga. Netla ngo aje kumva imirindi y'abantu hejuru ye, yumva amajwi ariko ngo byari bikiri kure cyane. Avuga yuko yahise yongera kwishakamo imbaraga nyinshi, ubundi ngo arakomeza araceceka nubwo yumvaga amajwi y'abantu aza musatira. Buri kanya ngo yabaga atekereza ku muryango we, ku ruhinja rwe rumuryamye mu gituza batabasha kwihindukiza, ku mugabo we hamwe n'imfura yabo nabo bari batabitswe n'ibishwangi by'inyubako ahantu atarazi neza. Ngo yatekerezaga kandi ukuntu hari n'abandi bantu batikiriye muri uyu mutingito. Nekla ngo ntabwo yatekerezaga ko ashobora kuza kurokoka akava muri ibi binonko by'itongo byari bimuri hejuru hamwe n'uruhinja rwe. Gusa nanone ngo kuba ari kumwe n'umwana we yagize, ngo nicyo kintu kimwe rukumbi cyamuhaga impamvu yo kugumana icyizere gike. Uyu mwana ngo igihe kinini cyane yabaga yasinziriye, ubundi yakanguka akarira cyane mu ivumbi ryinshi, ubundi nyina ni ukuvuga Nekla akamwonsa kugira ubwo acecetse. Nyuma y'amasaha 90 yose bari munsi y'ibisigaratongo by'inyubako zari zaridutse, Nekla yaje kumva amajwi y'imbwa zimuka. Yatekereje yuko ashobora kuba ari kurota. Uko kumaka kw'imbwa kwakurikiwe n'urusaku rw'amajwi y'abantu. Amajwi ngo yaragiraga ati umeze neza, honda rimwe niba ari byo, niha apartement ubamo. Nekla lelo wahise akubita kuri ya garde-robe, ubundi abatabazi batangira gucukura bihuse cyane ariko bitonze kugira ngo batamugeraho bakamukomeretsa. Nekla ngo yakomeje gukikira agahinja ke mu gituza mu buryo bumeze nko kubonekerwa, ngo agiye kubona abona urumuri ruratamuruye cyane rumukubita mu maso. Abo bari abatabazi bo mu ikipe ya Istanbul Municipality Fire Department bari bamugezeho. Guhera ku kanya ubuzima bwe bwari butabawe. Abatabazi bamaje uko uruhinja rwe rungana, ariko ngo Nekla ntabwo yari akibyibuka neza, ahubwo yari azi gusa yuko ubwo umutingito wabarwiraga uwo mwana we yari amaze kugira iminsi 10. Nyuma yo guhereza yagize abatabazi, Nekla nawe yahise ashyirwa mu ngobyi anyuzwa imbere y'imbaga y'abantu benshi cyane bari bategereje. Abo bantu bose ngo nta n'umwe yibukagamo. Yajyanywe mu mbangukira gutabara hamwe n'umwana we, ariko agenda bazaha amakuru ya wa mwana wabo mukuru hamwe na se. Ubwo yarageze mu bitaro kwa muganga, Nekla arasubijwe nawe mu muryango we, bamubwira yuko umugabo we bari bamaranye imyaka 6 witwa Irfan hamwe n'imfura yabo y'imyaka 3 witwa Yigit Karim nabo batabawe bakuwe mu bishwangi by'inyubako. Abangaba bo ngo bari boherejwe mu bitaro byo mu ntara ya Adana, bari bakomeretse bikabije cyane ku maguru n'ibirenge aho garde robe yabo yabagwiriye. Mu bigaragara uyu mugore Nekla Kamuz n'uruhinja rwe yagize ntabwo bari bakomeretse cyane inyuma. Bashyizwe mu bitaro amasaha 24 ubundi barasezererwa. Gusa birumvikana kubera yuko inzu yabo yari yasenyutse, ahantu ho gutura bari bafite. Nekla ese yihuta ajya mu mahema nk'abandi bantu. N'abandi bantu benshi bashyizwe ahantu mu mahema basenyewe n'umutingito. Nekla yemeza yuko kugeza n'ubu ngubu batarabasha kwiyumvisha neza ibyamubayeho. Avuga yuko uruhinja rwe yagize ari rwo rwamutabaye. Ati ndatekereza yuko iyo umwana wanjye ataba akomeye cyane kugira ngo abashe guca muri ibi byose, nanjye ntabwo mba narabibashije. Inzozi ze rukumbi ngo nuko umwana we atazongera guca mu bihe nk'ibi ngibi by'ibigeragezo bikomeye nk'ibyo yaciyemo. Nekla ati ndishimye cyane kubera ko akiri uruhinja akaba atazabasha kubyibuka. Iyi mitingito ibiri yibasiye Turkiya na Siriya yombi yashenye inzu z'amagorofa zituwe n'abantu benshi,
imiryango imwe n'imwe yapfushije abantu bayigize bose irazimira burundu, indi harukoka mbarwa. Perezida Recep Tayyip Erdogan yatangaje yuko iyi mitingi itari cyago cy'ikinyejana. Nubwo bwose ibyabaye byateje akaga karenze ukwemera, inkuru z'ubutabazi bukomeye n'ubutwari ntagereranywa mu gutabara abantu bari mu kaga ziracyatangaza abantu benshi. Ni na nyuma y'uko hari umwana watabawe n'ubundi nawe avanywe iruhande rwa nyina wapfuye. Uyu mwana w'uruhinja watabawe amaze umunsi umwe avutse nawe yasanzwe munsi y'ibinonko. Umutingito wabaye nyina yaramutwite, ariko bitekerezwa yuko ubwoba bwatumye nyina mubyara hakiri kare. Nyina yahise apfa kubera kubwirwa n'ibinonko by'amazu. Umwana bamuvanye mu binonko ari muzima. Ibihugu byinshi ku isi birimo birohereza inkunga y'ibikoresho n'amafaranga byo gutabara abantu basizwe iheruheru n'uyu mutingito. Ibindi bihugu birohereza amatsinda y'abatabazi b'abahanga mu kujya gutabara hakomeye. Abantu ibihumbi n'ibihumbi batangaje ubushake bwabo bwo kurera umwana w'uruhinja w'umukobwa wari ukivuka, wakuwe munsi yitongwa gihumeka nyina yapfuye, agatandukanywa na nyina babanje guca urureri. Ubwo yari amaze kurokorwa yahawe izina ry'icyarabu rya Aya, risobanura igitangaza. Nta wundi muntu wo mu muryango we wari kumwe nawe mu nzu warokotse. Mu bihe byari bikomeye cyane, uyu mwana w'uruhinja w'urukivuka aka kanya yarwanye intambara ikomeye cyane kugira ngo abashe gukomeza kubaho.